Uko mubibona rero turi hano inyanza aho bita kubigega ariko ntabwo izina ryashyizweho gutya gusa. Turi kumwe n'umwe mu ba ndetse n'umuyobozi umukozi ushinzwe iki kigega cy'Inyanza. Tukaba turi kumwe na Ndayambaje Alex nawe ushinzwe abasura urukari ingoro y'abami. Nagira ngo bagiye icyo batubwira. Ndayambaje, ahantu watuzanye kugira ngo tumenye iki? Umwanya ni wawe. Nabazanye ahangaha kugira ngo murebe ukureba kure kw'abami b'u Rwanda, cyane cyane ba bandi batuye ahangaha Inyanza, bari bafite ingoro aha Inyanza batatu ba nyuma, ariko cyane turahangaha ku bwa Rudahigwa Mutara III Rudahigwa. Ibi ni ibikorwa bye, ibi ni ibigega yubatse nyuma y'amagi ya Ruzagayura. Harimo ibiribwa kuko nyuma ya Ruzagayura aba umwami yarebye kure aravuga ati ejo hatazongera kuba inzara nk'iyi. Yubaka ibigega nk'ibi ngibi, ibi ngibi ubona mu 1947 kugira ngo ya myaka beza bayihunike, nihagira ikindi cyaba bazabe biteguye. Niyo mpamvu n'uyu munsi igihugu cyacu kireba kure, murabona ko harimo imyaka, hagize icyaba imyaka irahari. Uyu mwanya tugiye kumva Murekatete Aline, umukozi ushinzwe ibi bigega bya Nyanza, atubwire uko muri iyi minsi ibi bigega byagize akamaro, ariko amateka yabyo nk'uko Ndayambaje Alex uwo mu rukari mu ngoro y'abami yadusobanuriye ko aha ari umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wahashinze kubera arebaga kure. Noneho uyu munsi Murekatete, tubwire ibi bigega bigeze he, bikora iki? Murakoze. Ibi bigega nk'uko Alex yari yabisobanuye, ni ibigega by'amateka byubatswe n'umwami Rudahigwa nyuma y'inzara ya Ruzagayura yari yateye igihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero ni Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi niyikoreramo kuva 2010 dushinzwe guhunika imyaka iteganyiriza ibiza. Niyo yiyi mureba ahangaha ni imyaka iteganyiriza ibiza igoboka abaturage mu gihe habaye ibiza runaka, habaye inzara cyangwa se amapfa. Ni muri urwo rwego iyi myaka tuyifite hano. Mwatubwiye yuko muri COVID ibigega byagize akamaro. Yego, muri iyi minsi ya COVID mu gihe cya lockdown, ngira ngo mwabibonaga hirya no hino mu itangazamakuru ko government yahaga abaturage ibiribwa. Iyi nayo ni stock imwe mu biribwa byatangwaga mu baturage. Uretse guhunika imyaka, hari ikindi kintu gikorerwa ahangaha? Oya, hano dushinzwe guhunika imyaka. Ni ikigega cya leta gishinzwe guhunika imyaka, nta kandi kazi gakorerwa ahangaha. Niba atari ibanga, ni iki kiri muri ino mifuka? Iyi mifuka irimo ibishyimbo. Iriya nayo ni ibishyimbo, kuko ntabwo tuvanga. Buri dufite stock zitandukanye hirya no hino mu gihugu. Okay. Hano haba hashinzwe guhunikwa ibishyimbo n'indi myaka igahunikwa mu zindi stock, ntabwo tuvanga. Iyo mugiye guha abaturage n'ukuremera abaturage, murahuza? Turahuza. Kuko turi ikigo kimwe cya leta, turahuza. Niba ari ibishyimbo bituruka aha nkabitanga, niba ari ibigori cyangwa kawunga cyangwa n'ibindi bigaturuka ku zindi stock, noneho bigahabwa abaturage. Murekatete, rero ndabashimiye kuba mutubwiye amateka y'ibi bigega by'uyu munsi, na Ndayambaje akaba atubwiye amateka ajyanye no guhera ku bwa Rudahigwa washyizeho ibi bigega. Ndizera ko Abanyarwanda bari mu hirya no hino mu mahanga cyangwa se na hano badukurikira bazamenya iyo baciye ku bigega impamvu y'ibyo bigega. Murakoze cyane. Rero turashimye Murekatete kuba muduhaye ikaze hano mu bigega, mukatubwira uko byari bimeze mu gihe cya COVID, ukuntu mwafashije abaturage n'ubu kandi hakaba hagibunitse imyaka. Nagira ngo mbabwire ngo
imana rwa nikomeze barinde mukomeze musarure mu giri bigega bifite imyaka myinshi murakoze cyane murakoze namwe kudusura muzagaruke murakoze